Abdika twuri inyanja gato kandi nizere yuko mukomeje gukomera mwebwe mwese mukomeje kubana natwe mu nkuru zacu ndetse n'ibiganiro mwiriwe ariko cyangwa ni mwaramutse bitewe naho kuri iki biganiro byacu uherereye cyangwa se uri muri kino kanya ariko kandi nizere yuko mwanamaze gukora subscribe birumvikana neza yuko buri makuru yose mbateguriye ibiganiro n'izindi gahunda zose zinda gukomeza kunyura kuri Kigali Line News byose biri kubageraho mbere y'abandi njye wumva nitwa Rugamba Reka twambuke gato inyanja turebe uko hakurya byifashe umukobwa mwiza w'ubukizungirizi wakomeje kubabaza abantu benshi cyane nyuma yo kubona makuru ye ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko ibiyobyabwenge byaba bimuturukiye mu nda cyangwa se yari yabitwaye mu nda nyine agira ngo ajye kubicuruza uyu mukobwa yamaze kwitaba Imana nubwo urupfu rwe rusa n'urwaciye mu mayobera cyangwa se n'urwazanywe n'ibintu by'amahitamo ye cyangwa se we yikoreye mu mahitamo ye no gushaka indonke cyangwa se gushaka ubukire bw'umurengera abantu benshi babaye bagendeye ku bwiza bwe hari abari kwibaza niba yari afite umwana umugabo cyangwa se ibindi bintu by'ibyo byose bagiye bamwibukiraho ariko bitandukanye no kuvuga ngo yari mwiza ibyo ngibyo ubundi bikarangira uno mukobwa wapfiriye muri Malaysia ni umukobwa w'umunyafurika waturukaga mu gihugu cya Kenya ubundi se yari muntu ki yakuraga ibiki ibintu byamuturikiye mu nda byagezemo gute ibi byose tugiye kubyumvira ahangaha ariko n'ubundi turacyari hanze turaza kureba inkuru iri guca ibintu hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umugore rwose bigaragara yuko yinjiye mu gisirikari abikwiriye ni umugore ureba ku isura n'ubundi ukabona ameze nk'abagabo aratinyitse kuko uyu mugore akurikiranyweho icyaha cyo gukurura ubugabo bw'umugabo hafi kwenda kubuturitsa rwose tekereza niba dukurikiye kandi ukagira umugabo umuntu aramutse agukoreye ibintu uko byagenda noneho ari umusirikari watojwe gufata agakomeza cyangwa se akamena akoresheje ibiganza nabwo ibintu byoroshye twahageze reka dosiye yacu tuyihere angaha umukobwa wo muri Kenya bamwita Brenda ni umukobwa wamenyekanye ku rubuga rwa Instagram nka Brenda Rikius yafiriye muri Malaysia kubera udufunyika twa kokayine yaratwaye mu nda twamuturikiyemo nyine kubira ubwinshi bwatwo uburozi bw'ino kokayine nyine biza kurangira ashizemo umwuka amakuru avuga yuko uyu mukobwa yageze ku kibuga cy'indege muri Malaysia afite udupfunyika twa kokayine dusaga 34 udu twose yaradutwaye mu nda yarashyiriye uwari umukunzi we ukomoka muri Nigeria iki gihugu murabizi yuko cyateye imbere mu bintu byose bitandukanye scamming ujuru bukoresheje ikoranabuhanga ndetse n'abantu bibira kuri za murandasi biyise abagore nyamara ari abagabo bagiye bihinduza imibiri yewe n'abagabo bakoresha amafoto y'abandi bagore bagaragaza yuko ari aba sugar mami cyangwa se aba hot sex girls bakunda kwandikira abantu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abagabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibo baguhereza ubuhamya kuri ibi ngibi reka twikomereze ku bijyanye n'uyu mukobwa agize ku kibuga yagaragaraga nk'ufite intege nkeya cyane aza kwikubita hasi bamujyanye kwa muganga basanga yaratwaye kokayine mu nda agapfunyika kamwe kaza kumuturikiramo cyangwa se kaza kumenekeramo imbere mu nda Brenda yagejejwe kwa muganga bagerageza kumutabara gusa aza kubapfira mu maboko ibintu biranga nyine abaganga batangaje yuko bamusanganye udupfunyika dusaga 34 tw'ibiryo by'abwenge byo mu bwoko bwa kokayine byose byari byirunze mu nda uno mukobwa ni umwe mu bakobwa bazwiho kunyeganyeza imbuga nkoranyambaga mu gihugu cya Kenya bitewe n'ubuzima buhenze yagaragazaga yuko abamo bwiganjemo gutembera mu bihugu bitandukanye ariko ntabwo yarasanzwe azwiho ingeso zijyanye n'ibiyobyabwenge abantu bacyumva urupfu rw'uno mukobwa benshi batangaye baravuga bati ubuzima bubonamo abantu buhenze cyane mubanze mutekereze uburyo babugezeho hari amafoto ye yicaye muri private gate mu ndege ye ya wenyine yicaye ahantu hameze neza cyane bigaragara yuko ari muri salo y'ino ndege arareba televiziyo ndetse n'ibiribwa bihenze biteretse imbere ye ni umukobwa wari uri mu buzima buhenze cyane ku buryo abantu bose batekerezaga ibijyanye n'imari uyu mukobwa yinjiza aho yaba abikura icyakora amaze kwitaba Imana cyangwa se bamusangana biriya bipfunyika byari byatangiye kumuturikira mu nda basi bavuga yuko umutungo cyangwa se amafaranga menshi yaratunze yose ashobora kuba yayakuraga mu biyobyabwenge ni inkuru yakiriwe mu buryo bubiri ku ruhande rumwe hari ababaye bagendeye ku buranga bwe ukuntu ashobora kupfuye wenda nta n'umwana asize cyangwa se atabaye umugore w'umuntu nyine bigomba kumara igihe kinini abandi ariko bati arizize kandi uwigishe ntaririrwa ni gute ubwiza nk'ubu bwifashishwa mu gucuruza ibiyobyabwenge biba bishobora kureka imbaga mu buryo bumwe cyangwa ubundi abandi bati azize umukunzi we ati nibyo kuko gukunda imbobo cyangwa se gukunda umuntu udashobotse nk'uriya
icyo bibi bigomba kubyara n'urupfu. Ibyo byose babivugaga bagendeye yuko udupfunyika tugera kuri 34 yari yahisemo kwifungira mu nda y'intoya cyane, dore yuko ari n'umukobwa bitagaragara yuko afite igihagararo kinini cyane cyangwa se adafite imiterere minini ku buryo byagaragara yuko hari ibindi bintu byari bimuri mu mubiri. Imana imwakire mu bayo. N'ubundi twebwe indege yacu iracyazenguruka umugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bice bigiye bitandukanye. Inkuru ibaye ikimomo kandi yakomeje gutigisa imboga hirya no hino ku isi. Ni umugore bigaragara yuko mu isura ye akakaye mu mpuzankano cyangwa se muri maduwaduwa ya Marines za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni umugore biri kuvugwa yuko yakanze ubugabo bw'umugabo hafi kumena. Byaba bigenze gute? Reka turebe iby'uyu mukoroneri ariko umugore biri kuvuga yuko yakoze amabara ibintu bitari bimenyerewe mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umugore witwa Megan Sullivan uyu afite ipeti rya koloneli mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akurikiranyweho gusoma umugabo umwe ndetse no gukamata igitsina cy'undi mugabo kandi umugabo utari uwe, kandi ibingibi akaza kubikora ku ngufu. Ni ibintu byabayeho nyuma y'ibyumweru bibiri umukoresha we nawe ahagaritswe azizwa ibyaha by'ihohotera yakoreraga abandi basirikare cyangwa se urumva yuko ari agaco bagiye banduzanya. Uyu mugore ufite imyaka igera kuri 44 amakuru atangazwa na Daily Mail avuga yuko abazi iby'iperereza kuri iki kibazo bemeza yuko ibisindisha yanyoye aribyo byabaye intandaro yatumye agaragaza iyi myitwarire idahwitse. Nubwo ubusanzwe yarafite ibigwi byo kuba amaze imyaka 20 yose mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugeza none ntibiramenyekana niba uyu mugore byaramuviriyemo guhagarikwa. Gusa biravuga yuko anakurikiranyweho ibyo guhoza abandi bagabo ku nkeke. Ndetse umuvugizi w'igisirikare cy'Amerika Adrian Patoka yavuze yuko kuri ubu nta makuru bafite yo gutangaza kuri iki kibazo cy'uyu mugore uri gukurikiranwaho ibyaha bibiri, harimo icyaha cyo gukanda igitsina cy'undi mugabo utari uwe ndetse no gusoma umugabo ku gahato. Mugenzi we nawe ufite ipeti rya koloneli bamwita Jonathan Chiongi uyu nguyu yari umukoresha wa Megan Sullivan yaraherutse guhagarikwa azira imiyoborere mibi no guhohotera abo yayoboraga, ababwira nabi no kurenga ku yandi mategeko agenga umwuga wabo cyangwa se agenga umwuga w'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Imibare yo muri 2021 itangazwa n'ishami ry'igisirikare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igaragaza yuko abasirikare b'abagabo bakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina bangana n'10%, aho buri mwaka haboneka ibirego by'abagera ku 14,000 mu gisirikare cy'icyo gihugu. Bavuga yuko bagiye bahohoterwa na bagenzi babo b'abagore, ababakoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, ababakanda ubugabo ndetse n'ababakorera iyindi mirimo itandukanye imeze nk'iyicarubozo cyangwa se kubihimuraho. Hari n'ababikora bavuga yuko kubira igitsina gore cyari cyarakandamijwe mu minsi yatambutse, bityo bakomba kubihoreraho nyine bakabakorera nabo ibintu bitari byiza cyane cyangwa se bakababaza bakumva uko kubabazwa n'umugore byaba bimera. Ariko kandi benshi bumvise aya makuru bavuze yuko ibingibi bashaka kwifata nka byenda gusetsa, bati nta kuntu umugabo rwose w'intarumikwa ashobora kuba yakururwa ubugabo cyangwa se yakandwa igitsina n'umugore ngo bibe ibintu by'ibibazo, bati wenda basanga hari ibyo bari bumvikanye hanyuma uyu mugabo akanga kubishyira mu bikorwa nyuma yo gutera ibibazo by'umubiri uyu mugore akaba ari byo byamuviriyemo kuba yamukurura kiriya gitsina cyangwa se kuba yamukorera nyine ibingibi abantu bavuze nk'urukozasoni mu bundi buryo. Ngaho ni munyemereye amakuru yacu tuyasubikira ahangaha, ariko kandi nizere yuko mwamaze gukora subscribe ku buryo buri biganiro ubuhamya amakuru n'izindi gakunda zose zinde guca kuri Kigali Line News byose bigomba kubageraho mbere y'abandi. Ngende bugaruke mu kanya, ijwi uri kumva ni rya Rugamba.